Kintu mukora. Ndaraza amabuni inyuma, nawe arare hehe? Nzovu, ngagenda, ariko wihangane. Urihangana wenda. Nk'umuntu wanjye ngurira agafanta, nk'umuntu twabaye rwarutabu. Yitwa Modeste. Naza gucyo bivuze. Agafanta. Oya, yemeze. Mudesta, ndikubwira Mudesta yungirije Claude. Modeste uramuzi? Modeste bawitonze. Yaje muri None se 10 ruruzuye? Uyu munyamutano yigeze abona yuko ikijya muri ka Kigali Rayon cyangwa Wacucu. Rayon ntabwo uyisi wowe yamenye. Yazamenya afata. Samusubira inyuma sana yawe. Yende kuri telefone ubwo ngiye gushyira ku Modeste. kizamini. Oya, aya ntabwo yuzuye, aya ntabwo yuzuye, ntabwo yuzuye, ntabwo yuzuye. Ceceka. Yitwa Ntabwo yemera gufata. We, buretse, buretse gato, buretse, muceceke, muceceke. Yatanga Modesta nyine yitwa Modesta nyine. Yitwa ne? Reka mubaze. Ariko kambe. Mbwira umwanya Modesta yakoze muri Rayon Sport. Marayi, uno muntu uramuzi? Modeste uramuzi? Atamuzi. We waje ejo bundi muri We ngo waje ejo bundi. We waje ejo bundi. Ariko ubu ntabwo unyibuka. Zaze na Kanyombya. Genda. Suze Kanyombya. Nzovu bamufatanye inzoga mu gikapu. Ritereke hasi aho, risigaho hasi. Nzovu mu gahinda kenshi, Rayon Sport bagiye guhitera penaliti. Muramubona ukuntu ameze mu maso. Kadusaba Imana iyo penaliti bayirate. Umusaza yarakaye. Oya, ntago bayinjiza, barimo baradukamera. Zamuka tuve imbere ya uriya muntu uri kudukamera. Ngwino. Barayinjije. Zamuka wihuse kandi hari igihugu kiri kudukamera. Ngwino. Ni ukwihangana. Ninde wamuza kwinjira se? Wateretsemo. Niyo ko wateretse. Oya, ariko turakishyura, turakishyura, turishyura, don't worry. Bageze ku munota kangahe? Wa mirongo? Reka tubaze twumve hariya wishyura hano. Aho se nzi wanyishyuza njyewe? Reka nyine umuntu abaze yumva. Se amatike agurirwa he? Njye ntabwo nishyura. Nyine njyewe ndashaka kubaza aho nagurira itike njyewe ku giti cyanjye. Sesa se waseseye, hari umunyarwanda ugomba gusesera gute se? Nase umuntu udafite itike yayigura he? Umuntu udafite itike yayigura he? Eh, afande. Umuntu udafite itike yayigura he? Tsindira pe. Wa, nta mikino ihari noneho. Tujye ahagana he? Mubareba. Maître Nzovu. Mfite agahinda. Agahinda k'iki? Agahinda k'iki? Ese Polisi imbanje igitego kuri penaliti, nimba bayibereye, nimba bagize bate, ibyo nabyo tuzabimenye. Wamushobora kucyishyura wigira agahinda. Tuzacyishyura, sibyo? Uracyishyura wigira ikibazo. Ariko mfite agahinda. Agahinda bwoko? Ariko ngenzovu sinziyahura. Abantu bamaze iminsi biyahura ngo abafana ba siporo i Kayonza umwe yariyahuye ajya gukunda ikipe, ntabwo ari ukwiyahura. Iyi kipe ngenda yikunda ni iwacu i Nyanza. Reba Nyiragasazi wa APR, buriya arimo kudukina ku mubyimba. Ya, ntabwo nziyahura. Iyi kipe izatubabaza, ariko tuzayigwa inyuma. Duhagarare hano hino. Inzovu we! Inzovu! Hagarara, dore kwa Rutabura abasazi babiri bahuye. Twe ntabwo turi abasazi. Twe turabasaba. Abasazi bajya mu murenge wa Ndera, kandi ntabwo bavuga abasazi, bavuga Kuva nabaho. Muze mbabaze akantu kamwe nyuma yo gutsinda. Tujye hariya hirya hatari urusaku, mumbwire. Muze, oya, uyu ni umuntu wanjye. Mumbwire nyuma yo gutsinda. Agende. Muze. Simushaka. Ngwino, ariko ngwino mwereke. Perezida wabona gushaka. Aragura. Ase muri mubi. Wamwumvise, man, wamwumvise. Ngwino nyine, uranisha nyine. Ngwino mwereke. Ngwino mwereke. Mwe muretse, mwe muretse, mwe muretse, mwe muretse. Genda gake, oya. Aduha amafaranga kunywa. Wegeye ugiye, ngwino wumve bagiye kwitanga. Bimeze bite niba uri kubahamagara? Ndishimye, manager Wishimye? wanjye. Twatsinze. Ndishimye. Wababaye. Ni ahantu tutabona. Muze tujyane inyuma, mumbwire. Muze gatoya. Nzovu, ngwino. Nzovu, ngwino hano. Ariko tugenda. Ngwino, muze rwa Rutabura. Nzovu, ngwino hano. Muze hano. Yabanyirutse yabubuze, mwereke ubushakati Arebe mama we, arebe mama we. Muretse gato, hagarara umbwire. Muretse, banza umbwire. Ah, nibave mwe. Muretse, turaje, ni iminota 5 yonyine. Simbashaka. Ni iminota 5, nta kintu dukora. Ni ikintu ngiye kubaza rwa Rutabura. Ntabwo mbashaka. Oya, ngo hagarara aho, hagarara aho, hagarara aho. Rayon Sport byagenze bite? Yakinnye ite? Nta mutekano hano. Rayon Sport yakinnye ite? Rayon Sport yakinnye ite? Rayon Sport yakinnye ite? Yewe. Winji, oya, babaretse, bubaretse. Mwagiye mwabigabamo. Winjiye ryari? Rayon Sport bigenze bite? Ninjiye saa 6:50. Rayon Sport yakinye neza. Kamananga kwa kuni yashima. Kamananga ngo agiye muri APR, ntabyo uzi? Eh, nabyo yiwe. Yateye kwa ngo abakinnyi ba siporo ngo bamuri icyo cya miliyoni. Kamananga ntabwo ntazongera kuba inshuti yawe. Hajya witwa nde? Ye, nitwa Nzovu, ndi umureyo, nkunda siporo. Kuba Polisi yadutsinze ni igitego cya penalty. Igitego cya penalty gishobora kuba banatwica, ni icy'ubujura. Vuga amazina yanjye yose. Bakwita Batabura. Papa Gomez. Ukomeye, Papa Gomeze. Gomeze yari umutoza watozaga ikipe ya Rayon Sport, bamwitaga Gomeze. Baruta agiye kwita umwana wiwe amwita Gomeze, kuko Gomeze nta kintu atakoze muri siporo. Genda. Yego, yego. Tuyakubite, tuyakubite. Kandi urafungwa Fata kigali. ikiganiro cya uyu mugabo aratwereka. Yego. Rwatanga, ndagushimiye. Yego. Yesu yerekwa gukomera. Igitozwa n'umutoza witaga Gomez. Nzovu. Ni nabwo wabyaye umwana umwita Gomez. Nzovu. Turi mu marira. Ceceka. Ubonye Rayon Sport, njye ntabwo ndavuga, ndimo ndakubaza, ubonye Rayon Sport ibibazo ifite nkawe Ndabigusobanurira. wabigenza gute? Reka mbigusobanurire. Ye Nzovu, nzavugisha ukuri. Urabona ku gihe cya Tadeyo, Duhagarare. yari perezida. Ku gihe cya Tadeyo, Tadeyo yavuyeho, bahita bashyira mu nzibacyuho, bashyiraho umugabo bita Abdallah Murenzi, wabaye meya wa Nyanza. Uriya mugabo, igihe Rayon Sport yavaga mu mujyi wa Kigali igasubira i Nyanza, siko twese dutwara igikombe. Wifata mu kibuno, agahinda afite natega gutura. None wa mugabo ufite imyaka ingana? Uzavugisha ukuri, rwatuma nakubwiza ukuri. Nawe ujya uca hirya no hino, uribuka ujya muri APR baguha amafaranga? Ntabwo najye mu kuzimu. Ntuzajyeyo. Nagiye muri Asigari bampa 500,000. Mpita nyivamo. Nzovu, Warari. Uri umusitari, ni umusitari. Mama Gomez yishyuye imishinga, nanjye nishyura irundi. Irundi. Murahuza nk'umugore. Okay. Niyo mpamvu icyo gihe hari umutoza bitaga Gomez. Aya urabivangavanga. Hari Raul Rushungu wa kera na Gomez. Ari nabwo Gomez yaduhaye igikombe. Ugiye kubyara umwana umwita Gomez. Bitewe ko ikipe ya Rayon Sports ari mu bihe byiza icyo gihe. Ariko ubu turi mu bihe bibi. Tubigenze gute? Umugore watwite wamubwira iki? Wamusaba iki? Ikipe yacu ya Rayon Sports yaba iya Ndakubajije. nyuma, reka nkubwize ukuri. Ndakubajije, Nzovu. Yaba iya nyuma, yajya mu cyiciro cya mbere, ncika amaguru njye nzayigwa inyuma, sinzayivaho. Umugore atwite umwana uzamwitana? Nzamwita. Umusitari Nzovu muramubona, akaba arinjiye nubwo bakubiswe mu marira menshi cyane. Kutarira munsi ntakurira guhari. Ndirase napfushije. Buriya umuntu arira yapfushije. Reka. Sibyo? Umunsi ntabwo uri. Buriya njye ngaya abantu, Rayon Sports nimba itsinzwe, abantu bamwe ngo bakiyahura, njye ntabwo nakwiyahura. Kubera iki? Ahubwo bakurikira za karande z'iwabo. Umuntu, urabona iyo umuntu yiyahuye, n'undi azahora yiyahura. Ntabwo yiyahura kubera ikipe. Iyo ikipe ntiyatuma niyahura. Ariko ufite icyizere cy'uko muri bukishyure? Oya, Polisi buriya. Tubaza gute se? Nabyaye umukobwa, niyo mwana wanjye. Mwongere ijwi, nta mikoro mfite, abantu bari kudusakuriza. Nzovu, nabyaye umukobwa. Iyi myambarire niwe wateye umwakuri? Oya, ntabwo ari umwaku. Yewe, ntabwo iriya kipe. Nta bakinnyi mfite, ntabwo. Kuko bamaze iminsi batabura abitwa Abanyagasazi birirwa batuvumba hamwe na Nyayakamwana. Bamaze bavuga ngo ni Noneho ngo Nzovu, umva se. ngo Nzovu niwe uteye ikipe ya Reka Rayon. mwereke. Banagiye mu kibuga se? Bwe Kamananga. Kamananga yagiye muri APR. Atuvemo. Agumeyo. Agumeyo. Ntituzamushyigikira. Nzovu, aya mazina yawe witwa nde? Bahizi Venuste. Bahizi. Umwana w'Inyanza. Bahizi. Karame. Ntabwo uri umutwe umusambo muto. Oya, njye oya, ibyo wivuga, njye ndi imfura y'Inyanza, sinjya ntera umwaku. Noneho iriya penaliti barayitwibye, Polisi. Se bigenze bitewe wari uhari? Njye narebaga njye. Vuga cyane utubwire uko bigenze. Ngiye kubigenza, ntabwo ariyo bose ni abarashyika bahure. Hari urugamba mvuge rwa Rutana na Nzovu, birabareba. None se? Ariko reka njye nzavugisha ukuri, nishaka nzabizire. Ceceka. Muzabona ikipe y'abasivile y'Abanyarwanda izatwara igikombe cy'Intwari. Njye nzavugisha ukuri. Garuka ujye mu murongo. Wagenda. Wagira ngo yanyweye itabi. Njye nzavugisha ukuri, oya. Baratwiba. Uwo munyamakuru, njye nzavugisha ukuri. Umva se. Ikipe Ceceka. nishaka nzabizire. Umva nkubwe, wowe bajye batwiba, bajye bajya hanze y'igihugu, bijye biragaruka. Nzovu, ndagukunda. Ntabwo bazarenga umurongo. Ufite abana bangahe? Indege yabo ihora izimwe. None Haba Umva nkubwire. APR, haba Polisi, indege irazimwe. Yazimye. Ntabwo bajya mu matsinda. Icya ntibagerayo. kabiri, nabyaye umukobwa mwiza, uzaza kungana. Base warabyaye? Rujugiro. Oya, Papa nako Gomez. Nako Papa Rwatabura. Papa Gomez. Uyu ni umunyamakuru, azabimfashamo. Avuye. Yewe, nzagukanda, hari inzoga batanga bita inkandamabyi. Mwana mubya. Nkwemeye kesi ya Petit Mützig. Inkandamabyi. Igura 20. Ese Ndayikwemereye. ufite imyaka ingahe? 53. 3. 3, wowe urakera gusa. Uri Zakayo. Abyihoreye. Wa mugore wakinaga mu ikipe y'abakobwa yarangwa n'ikigabo gifite amaderede mu gaseke, twahura, ntabwo bizi. Warabyibushye, urimo ufite amatama maremare. Nashatse umugore muri misi, nanjye nzamukorera. Wandi waramwirukanye mwaseze. Mama Sandine w'umukonyine. Siyagarutse? Ari kumwe n'abana biwe, yarankatiye mu itangazamakuru, nanjye mpita nshaka undi bita Esther. Esther uri kumwe na Warutabura. Ntabwo ubizi ko yarongoye se kutatwereye? Ngewe yarampamagaye agasanga telefone itariho, ariko nanjye uza kunkanda amabya anyura akarongo na manager wanjye turi kumwe, uza kunkanda amabya. Sha Rushugi, mwemereye Rwatabura, ndimo kuva wagira ngo Rushugi yarandoze ape, buriya iraruga. Rwatabura. Umva se. Rwatabura. Utaca mu ijambo. Akira. Ndabanza- Mwemere ikesi yo kugukanda. Ndabanze ngashimira. Bayita inkanda. Ceceka. Ceceka gusa. Nuzi wa Ndahazi Nyabyondo. Toka. Ndazi. Ndabanza nkashima umuvandimwe Mu karere ka Rulindo. wazi wanjye, Mu karere ka Rulindo. Tuzazana. akansura, akampa byose, Azabikuzanira. akana mama Gomez, kandi noneho Ndabizi uko ukunda umuceri. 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 Nta Batewuse abakeba ba siporo bajya bakubita agafuka k'umuceri. Nta bishyimbo. Batewuse aba Rayon Sport. Bwira Kanyombya. Ikibazo cya Rwarutabura, ntagira na telefone. Nta telefone mfite, hamagara mama. Ntayagira. Ntayagira. Nta Ariko telefone. reba umuntu nkawe utagira telefone. Yewe, yitwereka ahangaha. Urayingurira. Nzaguha iyi ngiyi, uzitware neza, nzaguha iyi. Nzaguha. Nzaguha iyi, buretse. Yavuye muri Amerika. Ugiye kwiga umureti. Nawe urawuzi. Ya, Rwatabura ni umuvandimwe wacu, afite YouTube channel. Avuye muri Amerika. Oya, abari i Kigali. Channel. Channel, bayita Vanessa, yitwa Vanessa Inspire. Vanessa Espire. Bakore abasabu, share, Subscribe. comment. Yaje yavuze ati: "Yewe, nje kureba Nzovu, akunda Rayon Sport na Rwarutabura. Ndagira ngo none ikiganiro gitoya." Urabona i Burayi dufite abadukunda, abafana ya siporo, mu Bwongereza, muri Amerika, hehe. Erega buriya Rwarutabura, nubwo twanatsindwa, iya kipe tuzayimenya. Reka mbereke ukuntu ngiye gusoza mbasabira umugisha. Yego. Abantu bashaka kubablessinga, mugiye gushyiraho nimero zanyu babohereza amafaranga. Batwohereza amafaranga. Rwarutabura, shyiraho nimero y'umugore. Shyiraho nimero zawe. Y'umugore. Y'umugore wanjye. Bamwohereza umuceri w'abana. Ya mama Gomez cyangwa iyanjye? Ya mama Gomez, bashyireho umuceri. 078. Yego. 200. Yego. 26 2 2. Yego. Nzovu nta mugore agira. Iruzuye se? Ndamufite. Iruzuye se? Nta mugore njye, ngo ndashyiraho iyanjye. Oya, wapi yimba Nzovu? Ndashyiraho iyanjye none, ndashyiraho iyanjye, yafite umugore. Nzovu, shyiraho nimero yawe, abakunzi Okay, bawe. nimero yanjye. Umugore wiwe. Ndashyira iyanjye. Shyiraho. 07. Yego. 9. Karindwi gutyo. 57. 0 0 3 6 9. Amazina ariho ninde? Irafashe inyasi. Abantu mushaka kugurira fanta Nzovu y'impozamarira, nimumwohereze. Na Rwarutabura, nimero z'umugore we ziri. Abafana bari muri Oya, nazi umugore. Bakunda Rayon Sport. Rwarutabura, Rwarutabura, ikipe y'Imana. Tubwire abafana bari hanze y'igihugu. Abareyo mwe muri hehe? Abantu bakunda Rayon Sport. Abareyo mwe muri hehe? Abantu bihangane. Ariko ntabwo Dukunda twishimye. Manager, ntabwo twishimye. Badutsinda igitego Dukunda kimwe. ikipe yacu. Nta kubyina, nta ki, turababaye. Muhumure, mushobora kucyishyura. Eh? Mushobora kucyishyura. Oya. Biracyashoboka. Umunyerondo afashe Museveni. Biracyashoboka ko mwakishyura. Urakoze kandi kuba Sawa, tukubonye. urakoze. Urangwa agafata. Nimero nizo, mushyireho fanta, mushyireho umuceri kw'aba bahungu rwose. Uyu afite umugore n'undi afite umugore. Abantu bari muri Amerika. Yamwirukanye, yamwirukanye. Oya, aramufite. Ndamufite. Ariye yitwa Mfite umugore w'imyaka 23. Umugore we afite imyaka ingahe? Mama Gomez. Mama Gomez afite ingahe? Uvugisha ukuri. Mama Gomez afite imyaka 26. Oya, uwanjye amurusha. Afite 35. Mama Gomez afite 35, ubwo arusha uwanjye imyaka ingahe? Yashatse umwana mutoya. Wowe ugira abagore benshi. Nzovu yashatse umwana muto wawe n'umukecuru. Oya, ubwire Kanyombya kubera gushuse birakureba. Sawa sawa, reka dusoze ikiganiro. Nk'umuntu wanjye, ngurira agafanta nk'umuntu twabaye. Rwarutabura. Wabitoza. Rwarutabura. Yitwa Modeste. Naza gucyo bivuze. Agafanta. Oya, yemeze. Modesta, ndikubwira Modesta yungirije Claude. Modesta. Uramuzi Modeste? Wabitoza. Yaje muri None se 10 ruruzuye? Uyu muntu mutanu yigeze abona Rayon Sport ijya muri ka Kigali. Rayon Sport ijya muri Rayon Sport ntabwo uyisi wowe. Yamenye. Yazamenya afata. Sana yawe. Ngende kuri kuri telefone. Ubwo ngiye gushyira ku kizamini. Oya, aya ntabwo yuzuye, aya ntabwo yuzuye, ntabwo yuzuye, ntabwo yuzuye. Ceceka. Yitwa Ntabwo yemera gufata. We, buretse, buretse gato, buretse, muceceke, muceceke. Yatanga ya Modesta nyine. Yitwa Modesta nyine. Yitwa ne? Reka mubaze. Mbwira umwanya Modesta yakoze muri Rayon Sport. Marayi, uno muntu uramuzi? Ntabwo ndi kumwe nawe. Mutesi uramuzi? Atamuzi. We waje ejo bundi moto. We ngo waje ejo bundi. We waje ejo bundi. Ariko ubu ntabwo unyibuka. Uzaze na Kanyombya. Genda. Usuze Kanyombya. Baragufunga, baragufunga mu ndaya, bagufunge mu ndaya. Genda umureyo, ndi umureyo, genda umureyo. Yakubita ibitego 4-0. Yita ku mushinga. Reba nanjye, baratwitse, baratwitse, Uramusifuzi aratwitse. Mumurakure, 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 mumurakure. Murekure mwana niba atabishaka. Umusitari aba ari umusitari bakaba barakujyanye. Sha, uri umusitari ni ukuri. Uyu muhungu ari kuri hit pe. Ariko uratsinzwe. Reka mbabwize ukuri. Turatsinzwe. Inzoga zigiye kubiha, nta muntu uri bunywe inzoga, abagore ntibari burongorwe. Ubu nibakakugurira ntabwo uri bukanywe. Yewe. Ube sitari nta kintu uri bumumarire. Ese afana pe ntacyo. Uyu munsi nta kintu mukora. Ndaraza amabuni inyuma nawe arare hehe? Nzovu ngaho igenda ariko wihangane. Ndihangana we.